Wankoreye ka massage k'ibirenge. Massage? Ibyo nabyo ndabyirirwa, niyo naba ntabizi nagerageza, ariko rwose mabuja, rwose erega inshingano zanjye no kukwitaho. Mabuja wanjye, uri mabuja mwiza, urampemba. Bwakira se, tangira, nanga ko ugira amagambo. Aya mabuja. Gusa nyine ibikabyo byawe. Aha. Aho ngaho ndumva ari sawa. Mabuja, ufite n'ibirenge byiza. Ameze. Aha ngaha mabuja. Sawa, ngiye ibintu ahubwo byose. Ndumva ari nabyo uzi cyane. Ibintu ibi ngibi, mabuja, narabikubwiye rega, ahubwo uzana n'akandi kugira ngo aha hose, se mabuja, ubu hano hose uba. Havese nose utangiye kurengera, nakubwiye gutya unkorere massage hano. Nta kibazo ibi bintu byose Urimo rega. urashaka kurengera. Ni uko n'amaguru rega, none ibirenge ko biteye nabyo ku maguru, ahantu hose Oya, nyine wirengera. Nahagukandiye rwose mabuja. Ariko mabuja afite agatatuwaje keza, tatuwaje rwose. Aho Ni sawa kuziha mungu rwose. None se uba uri kureba amatako yanjye ko nakubwiye ukore massage, hari ikindi Oya. nakubwiye ngo urebe? None se mabuja, none se hari ikindi nkoze? Hari ikindi nkoze? Sindi gukora Oya, ibyo wambwiye. ntukandebuzwe Oya, cyane. mabuja, rwose ni sawa rwose nyine, ntakunda ariko nyine ni sawa tu, ni sawa, kameze neza. Harya n'aha ngaha wambwiye ngo naho, ah? Kora guhera ahangaha. Ku birenge gusa? Eh. Burya bya bikabyo byawe ntabwo ari ibyose. Oya mabuja, njye ni narakubwiye rega, nzi akazi. Sha mabuja, uzi ko ufite amano ameze nk'impanga neza neza, wagira ni impanga eshatu. Utugambo twawe ugira si ko ugiye gutuma nsinzira. Sha, ufite amaguru, sha mabuja, rwose Imana iratanga, Imana yarakwihereye. Noneho inzara yewe, sha mabuja, rwose umeze neza pe mabuja, mabuja. Ese uba uri mu biki? Mabuja, nyine nasoje hose, nyine nasoje, ahubwo sinzi niba bihagije, ni sawa hose rwose. Nsinziriye. Nubwo se imirimo yose yo mu gikoni wayisoje? Sha, nabisoje nyine, oya, n'ibindi byose kabisa byamera Subira neza. mu mirimo wari urimo. Nta kibazo mabuja, nta kibazo rwose, ariko Cyakoze uriya mu kadogo nzamwongeza, siko atumye nsinzira wana. Ako chérie, si ukuntu mukunda ariko buriya. Oya chérie, nyine reka tubanze turye mu gihe burushete zitaraje. Tubanze tugeze. Tubanze tukazitegereza. Oya, kadogo nyine agenza ibintu gakeya, tubanze tube turya, ngenda na shonga. Ariko rero mbere yo kujya banza uba ikibizo chérie. Oya, genda, oya reka. Kubera iki se? Ikibizo nzajya nyiguhera ahantu. Rero utaba ikibizo ntabwo bigura. Kitaba kimwe, sibyo? Ngareka ndakiguhera. Oya, banza ukime mbere. Ngare Banza rambika nyine ukime. nyigure. Niba nutakiye, okay, nanjye ndivumbura. Oya. Nyine ni ikibizo. Ngaho. Ntabwo byemera, urangiye. Ariko chérie, urenze n'isahane. Oya, ntabwo nk'ibyo byakunze, oya. Oya. Chérie, oya, njye Ahubwo nisonze. ndagukora bijyane. Oya, ndashonje. Ubanza n'ikibizo. Tubanze turye ariko ndashonje. Ntacyo, reka nkubabarire. Sibyo? Ntabwo ubutaha ntuzongera. Reka nze nkugaburire nyine. Nabyibagiwe. Reka ngomba kukugaburira. Aho kadoga agenza ibintu gakeya. Uriya muhungu wawe mbona ari umu, sinzi. Unambitse gatoya se chérie, aka ni gato. Ntase ko kari? Turaryoshye. Chérie, ko se kurya Erega uriya mukadogo wanjye azi guteka. Kurya ibirayi gusa. Kamera! Ntabwo se asama cyane. Mabuja we, ntabwo nasubirayo rwose, ntabwo nasubirayo. Ya matungo yawe yaramereye nabi, yaranyije. Oya mabuja, ntabwo nanjye. Igisore kimwe gikiya, ikindi kimanuka, ntabwo nasubirayo. Oya rwose mabuja, oya nawe urabizi. Oya Kirigumye. Chérie, wowe tuza. Oya rwose. Na n'ubu ngubu kuko nturabimenyera. Oya. Genda ikirebe ntabwo najyayo. Na n'ubu ntabwo urabimenyera. Chérie, mwihorere nzagutabara, ntacyo. Njye mfite imbaraga. Oya, reka nagenda akakica. Ntabwo njyayo. Ntabwo najyayo. Ubwo se chérie, wowe ndi kukubwira tuza. Ntabwo najyayo rwose mabuja, nawe urabizi. Amatungo yanga arandambiye, agiye kuzanyirukanisha kandi nakundaga akazi. Mabuja urabizi byose byari sawa. Amatungo ari gutinya n'imbeba. Se n'imbeba. Akosheye abakozi nk'abo uri bakura hehe? Wowe urayizi, wowe kuvuga ngo urayizi. Ngajya muri iki? Jya muri kiriya cyumba. Ngo genda hirya. Oya jyamo. Atinya imbeba. Jyamo. Utayitinya ngajyamo. Mwihorere. Genda byanangiye. Reka abantu birire. Burusheti uri gukora zo zigeze. Akira twirire. Nanjye ngutamuke. Nanjye. Ahubwo se chérie rya neza. Reka ndagukunda, niyo mpamvu tugomba gusangira akabisi n'agahiye. Neza chérie. Umukozi wawe murabikavuye. Oya atinya imbeba cyane. Sinzi nyine aba arazitinya cyane, sinzi impamvu. Ngoma agakabizo kanjye. Kangaguhe chérie, ariko nkunde uhumirize nkaguhe. Ngabizu. Bizu. Ahakoze. Mabuja, nyine amavuta arashize. Kubera nyine nje mu kanya hano, nyine nsanze ya kameroni yose yashize. Ni ukuhora uvundira abantu gusa. Oya mabuja, ni ukuri yahise ashyira nyine. Amavuta yashize bari kurindira umushyitsi akagenda ukaza kubimbwira. Nta kibazo mabuja, nta kibazo. Reka cyakomeje nyine yera. Akosheye. Kumbwira ngo ufite amafaranga, numva ubu amavuta arashize, waguze utwijana. Amavuta arashize se? Waguze utwa senkane, zaguha amafaranga se basugwa n'amavuta menshi. Njyewe amavuta mba nayaguze menshi, ahubwo ni umunyakavuyo. Ubu ngubu wasanga litiro yuzuye. Ese uko ubwite. Nyakubahwa arimo? Hapi ntawe uhari. Kandi umaze kumbwira ko ahari? Yabikubwiye? Ari kumwe n'ikindi kigabo. None ndahatwitse ndashaka ntacyo asanga ariko haheka njye kwihahira. Umugabo ari he? Umugabo se si wowe? Jewe? Wowe nyine. Ndashaka umugabo uri hano mu nzu. Ako se mfite uko yinjira na hano si iwanjye. Ndashaka umugabo uri hano mu nzu. Nta mugabo uri hano ahubwo se noneho. Abantu barafuha koko ubwo se. Hagenda rero ko umugabo amubona. Chérie, nigenzera ibigambo y'uriya mukozi wawe. Sibyo? Byagenze gute se niriya bigambo by'anzajya ngenzura? Uzagenzura ibigambo byiwe. Nasomye ko telefone nayahamagaraga igakomeza yikuraho yari igize ikihe kibazo. Nta mugabo urimo. Nta muriro. Niyo mpamvu urabona amatara atari kwaka. Umuriro washize. Utaraguze undi se? Ndaza kuba mugura haracyari igihe. Mwese ubundi ngo cyo mbwiye ngo ngabanye ibigambo byura ngo nere kugira n'ibiki. Nyine urumva duhuye ruguru yarambwiye mubajije ati kubaranga ati ngo kumwe n'ikigabo. Niyo mpamvu. Ubu nicyo kije kikwirukansa ngo ndi kumwe n'umugabo. Uriya mwana ntukamwishinge ngiye mutunze kuriya ni umusaza. Nese ari wowe wabyifata mutese. Ari wowe wakwishima wasikama ko wakubwiye yuko umuntu aguca inyuma. Wanezerewe. Nyine ntukite ku magambo y'uriya ni umusaza. Abo basi mbabarire kuba narinje nabi, narinje ndakaye, mbabarire. Sibyo? Sawa. Ese kutambira kumbabarira. Ese sinakubwiye ni sawa? Asi mbabarire. Wowe ntukite ko ari amagambo y'uriya mwana. Kandi ikindi njyewe umuntu wita ku magambo nk'ayo ngayo, umuntu arakubwira ngo hano hari umugabo se hari uwo ubonye, ubwo urwo ni urukundo rwawe se? Akigerayo. Ariko hano wambariyemo akandi kantu imbere. Noneho nubaka umubiri. Izi zirahari utuntu kubita noneho nifunga bugwate akagabo gasimbuka hariya, ubu ni nanjye muzamura urugo gasimbuka gasanga n'ikosite gakubita ikintu noneho mawusha utw'inyuma tw'imbere akase koko oya nzagasubiraho butaha kubita ugondi ntabwo ntakireka mumeze neza. Ikono ingeje ya urugo ndi umugabo w'urugo kazaza twa tundi twose tuza dukerekera sha muzambona ngo natangiye tize muzambona kwiboko ryanjye ingeje ya cyamba wabo hazaza tuzagira kaza gatuma ikingafunga burwayi mabuza waje ndi gukora ibaba hazagira umuntu none ukwinjirira kwita muragiza neza manuka hatari kabisa. Ubundi si ibyo ni ibiki uri gukorera hano? Siporo na amafiriti nirirwa nkugaburira wirirwa urya ni yamaze kukubyimbamo. Aya muje oya rwose uri mu busiporo utamesheje agaciro ahangaha uri muri siporo nyabatiza. Mabuja atavuga ibya siporo ahubwo reka nkubwire hari igihe uzasanga akagabo hano ari akarambo neza nakireze ngakarambo. Niyo mpamvu wirirwa uvuga amagambo menshi nk'ubu ngubu mvuye guherekeza sheri avuye hano ambwira yuko umubwiye ko hano hari umugabo, hano wari uhasize umugabo byari bigenze gute? Oya rwose nta muntu duhuye rwose mabuja, abo bantu baba bashaka kunteranya nawe rwose mabuja rwose. Oya nta mugabo ahubwo rwose ibyo ngibyo uri kumbwira ntabwo mbizi pe, ntabwo mbizi. John se mbamubwiye kandi rimwe nzakubita baba bashaka kunteranya nawe njyewe ntukamenyere ubwo butize butamesha agaciro gusa.